Ibyo birarangira, ndekera no kubyivangamo. Ndavuga, nkomeje kubwira ko Jacques mbona njye abashoboye, adakwiye kwishyushya iminota yose atagiyemo, ari ukumutesha icyubahiro, bishobora kuzangwa nabi. Ibyo ndabyihorera. Nyuma rero twaje kujya muri shampiyona. Buriya mu Rwanda ukuntu amakipe yahakina, niba hari na nimero z'abatoza mugira, buriya ubabajije babikubwira. Ikipe yose twahuye ndimo nimero 6 wabo, ijambo coach abamubwira no kuri match, muri match turi gukina, muri match abamubwira: "Jaberi, sakore ku mupira, niko kazi kawe." Na za Rayon na za Polisi, na Polisi ejo bundi ndi muri Mukura barabikoze, ndumirwa. Naravugaga yenda ubwo ndi muri Mukuraho bari bugire ngo na danger umukinnyi ashobora kubateza, babijyane relax. So ibyo rero byaje kumbaho muri APR. Ikipe yose tugiye gukina muri shampiyona, Jaberi sakina umupira, nkakinana n'umukinnyi w'amahome. Urumva rero, iyo ukinanye n'umukinnyi w'amahome aho ngaho, uba ukeneye support y'abakinnyi bagenzi bawe kugira ngo ubashe kubona espace yo gukiniramo. So iyo bimeze gutyo, uganira n'abakinnyi muri gukina, nari umukinnyi wo hagati, bo hagati, ukamubwira: "Ndi bugaruke gutya, ujye mu mwanya wanjye kuko uriya mukinnyi ari kuhasiga," ibintu nk'ibyo gutyo gutyo. Noneho tukanagira squad y'abakinnyi b'abana. Twari dufite squad buriya y'abakinnyi bagitangira kuzamuka. Umukinnyi wamubwira ibyo bintu muri match abona utari no gukina neza, urumva iyo umuntu yagufasha man to man kugira ngo ukine biragora, bisaba imbaraga nyinshi, gutekereza cyane. Oya, bisaba ngo bagenzi bawe bagukinishe, nta kindi biba bisaba. Bagukinishe. Wabimubwira akabara: "Jaberi nawe gukina byamunaniye bana, ari kunshuka." Kubera umuntu iyo akiri umwana, imitekerereze, experience iba ari nkeya, urabimubwira sabona impamvu. Ibyo rero naje kubibwira coach, ndamubwira: "Ujye umfasha gutya, gukina muri iyi minsi biri kungora, abakinnyi baba bari gukina mahome." Coach rero ikintu twaje gupfa, urumva nabimubwiraga nka kapitene, aho nari naramaze kuba kapitene w'ikipe, nkabimubwira ikiri kungora, icyo mbona kitari kugenda neza muri ekipe, akajya ku ruhande. Yari afite abungiriza n'abandi bakinnyi bake muri ekipe baganiraga, akanegura. Hari ukuntu umuntu muganiraho umubwiye ikibazo ufite, we akajya ku ruhande agahita: "Ah, Jaberi nawe gukina byaramunaniye, asigaye yitwaza ibi n'ibi." Iyo situation imeze gutyo rero, nk'umukinnyi mu mutwe ntabwo umera neza. Noneho kubera yagendaga abiganiriza n'abakinnyi, bamwe muri bo batangiye kuntera icyizere. Ugakina abakinnyi ubona batakubashye, wabwira umukinnyi dukora iki, ukabona yikoreye ibindi. Iyo ibintu bimeze gutyo, kugira ngo rero utange amahoro, ugerageza kubijya ku ruhande, umwanya ukawurekera abandi. Nuko byagenze muri APR. Umwanya ndavuga ntabwo nakomeza gukora muri situation, reka ndeka abandi bagerageze. Igihe ekipi izongera kunyenerera, ibona ko hari ubushobozi mfite, nzakina ndi muri condition zituma nenjoyinga umupira. Ndi umukinnyi ukunda gukina numva nishimye umupira, nkukoresha ibyo nshaka. So iyo ka rero yaje kubaho, mbwira coach, namubwira: "Gukina muri iyi minsi biri kungora, ndumva watangira kujya unshyira hanze kugira ngo abandi bakine. Ndakina sinishime, sinyine uko mbishaka, n'abafana bose bakabona ko kuko nasubiye inyuma, n'itangazamakuru rikabona ko nasubiye inyuma." Kandi kuko iyo uri kuri match utari gukina, udatacinga imipira, uri umukinnyi ukomeye, noneho muri ekipe ni njye mukinnyi mukuru wari urimo, biba bigaragara ko wasubiye inyuma. So naramubwiye rero impamvu zituma nakina ni ibi: ikipe zose zinyina man to man, kubera ni njye mukinnyi wari uri creative cyane muri APR, amakipe abizi, wamindura binaniranye njya kuri bench. Iyo ugiye kuri bench rero uri kapiteni, coach agira urwikekwe. Uko byagenda kose, umukinnyi mukuru iyo umwicaje, résultats zigende neza, rimwe na rimwe hari ukuntu utiyizera nk'umutoza. Ibyo naje kubipfa na coach, atekereza ko yenda nzana umwuka mubi muri ekipe, ari ibyo nganiriza abakinnyi kugira ngo batitwara neza, kuko muri iyo minsi ikipe yatangiye kumanuka, yatsinda ukabona biragoranye, twakina rimwe na rimwe tukabura amanota. Coach Adil rero tuza gupfa ibyo, agiye mu itangazamakuru arabivuga, nza kumusubiza kuriya. Nyuma nza kubona ko nk'umuntu nkwiye kubaha umubyeyi wanjye nakoze ikosa, nubwo koko numvaga mfite raison narakaye. Ndamwegera, musaba imbabazi, ndamubwira: "Coach, ibyo nakoze byari umujinya kubera ibyo wari wankoreye, ntabwo bizansubira, umbabarire n'Imana." Nayisaba imbabazi, musaba imbabazi imbere y'abakinnyi bose, kuko twari twateranye amagambo imbere y'abakinnyi, aba ariho nsubira mamusabira imbabazi, n'abandi bose mbasaba kumwubaha. Gatoya hejuru y'ibyo twabonye, burya n'imbere y'abakinnyi muri mwari koroshe. Yego, n'imbere y'abakinnyi twari twashwanye. Subirayo rero musaba n'imbabazi imbere yabo, n'abandi mbasaba kumwubaha. Nyuma y'icyo gihe rero, urumva muri APR ibibazo byahise bizamo, n'abayobozi aho ngaho bahita batangira kugutera icyizere niba uri umukinnyi utangiye gushwana n'umutoza. Kandi mutanabona résultat. Mutanabona résultat. Noneho ubwo nabo mu mikinire barabibonaga ko nasubiye inyuma. Rero iyo wasubiye inyuma, hari igihe uvuga wa mugani bakavuga ko ari urwitwazo. Bakavuga Jabel afite Ku bakinnyi urwitwazo, ni umukinnyi mukuru ari gushaka impamvu azishakira ahandi. So biza kugenda gutyo. Noneho nza kugira n'ibyago, haza umutoza wari umwungirije, niwe wagumanye ikipe, hahita haza undi bakoranaga bita Jamaridini. Buriya gukina k'umukinnyi biterwa na système umutoza akunda gukinamo. Haje umutoza, aza ari umutoza, atangira kumpa umwanya, yabanje kumpa umwanya ho gato, hahita haza uwo Jamaridine. Ni umutoza ukunda système y'abataka babiri, abapointeurs babiri, niyo système. Jamadine ko yari umwungirizi, yaje agomba, yaraje arimpoza système. Yari umwungirizi, ariko ni umwungirizi ukunda kwempoza kabisa. Amwepoza système, ansaba ko nakina ku ruhande. Ndamubwira imikinire ya APR, ntabwo twari dukikina umupira wo hasi. Buriya gukina ku ruhande utihuta, udakina mu ikipe igumana umupira igihe kinini, ni ibintu bigora cyane. Aha Kuko ubwo uhora nyine muri uhora muri muri va-et-vient. Ahanshyize nabyo birangora. Urumva yaransabaga wahakina. Iniesta muri Barcelone yarahakinaga. Amubwira ariko ukuntu Barcelone ikina biramworohereza, njye hano byangora gukina nihuta ku ruhande. Ahanshyize birananira, turaganira, njya hanze gutyo. Ni umutoza wanshyize hanze twaganiriye, naramukunze cyane. Twaraganiriye, tureba koko uburyo akunda gukina, tureba nanjye ibyo namuha, dusanga nta musaruro bishobora gutanga. Anshyira hanze twaganiriye, ari ibintu nanjye numva ku mutima ntakira. Icyo gihe rero anshyize hanze nawe, iyo système yaje kubanza kutugora y'abataka babiri, twahura n'ikipe zifite abamediateri benshi zikatwima umupira. Urumva abakinnyi aho bahita batangira barekarama, iyi système nayo bana yaratunaniye. Nkabicaza, nkabakoresha inama abakinnyi, sinakinaga, nkababwira iyi système ntabwo yabananiye, ahubwo ni uko coach uburyo ashaka kuyibasobanurira ntabwo mwe mubyumva, nimugerageza kuzabyumva bizagenda neza. Mu mpera za shampiyona byatangiye gukunda koko, ekipe iratsinda. So urumva rero njye kubera kwicara icyo gihe, nabikubwiye, njya no kuva muri Rayon, ndi umuntu ukunda gukorera ahantu mbona njyanye naho. Utari gukorera abantu baguhemba umeze nk'aho ubiba. Buriya iyo umuntu aguhemba nta kazi ukora, uba umeze nk'uri kumuguza, nuko mu busilamu tubyita. APR nandikiye abayobozi bayo bose bakuru, ndababwira narishimye uburyo mwamfashe, ariko ku mutima wanjye APR ni ekipe nkunda, abafana bayo bambaniye neza, mwamfashe neza, nta kibazo nigeze mbagira, nako ndifuza kuyisohokamo. Ndimo ndabiba rwose. Ndimo iryo jambo narikizemo, ndababwira mbona mbiba amafaranga mu mpemba n'ay'ubusa. Sinkina. Sinkina kandi mbona uretse n'umwaka washize n'uyu ukurikiye, bitewe n'uko nsigaye mbanye n'abakinnyi n'ukuntu n'abayobozi musigaye muntekereza, biragoye ko nasubira no ku murongo nkakina muri ekipe ya APR. Ndifuza kuba nayivamo, birukane, ariko atari ko kuri buriya ntabwo ikipe igipfa kwirukana umukinnyi mufitanye amasezerano, biragora. Noneho njye twari dufitanye amasezerano aremereye, byari bigoye kugira abande kure. So nibwo rero bambwiye nyuma mercato igiye kurangira yo mu Rwanda, nabanje kujya hanze, mbona ekipe uretse n'iriya ya Al Shabab, no muri Libya nabonye ekipe, ariko bananirwa kumvikana. Birarangira. Birananirana, birarangira. Hagati ya ekipe ebyiri. Binaniranye, ngaruka inaha. Ngarutse inaha rero nibwo nari ngiye kwerekeza muri Kiyovu. Ngiye kwerekeza muri Kiyovu naho ni ekipe ifite abayobozi benshi, numva ngo umwe arashaka undi Ni benshi ntabwo. kabisa, ni benshi pe. Umwe aragushaka, undi ntagushaka. Undi nanshaka, coach aza kundeba, baranyicaza abanza. Coach mwe mwahuye se? Twarahuye. Aragushima we? Bivuga ko ari umutoza wari wakushimye. Banzanira n'amafaranga aho ngaho ngo sinye, ariko amafaranga siyo yarandaje ishingura, yo nari mfite promesse yo muri Al Shabab. Igikuru cyari ugukina. Niba abayobozi bameze gutya batumvikana, benshi, nzajya mu kibuga nanjye nikeka. Hari ukuntu ujya mu kibuga wanahagaruka ukavuga ubanza mpagaze nabi, uyu nguyu Kandi ari benshi. bubone ko ntameze Nicyo kibazo. neza. Wahakina ukavuga ubanza nari kubikora neza, hari uri buvuge ko. Ndavuga rero na Mukura yari iri kumwe, ndavuga kanigire muri Mukura, coach aranshaka, abayobozi baranshaka, abakinnyi baho baranyandikiye. Kandi abayobozi ni bake. Ba soteri tuvugana, barambwira waza ukikinira hano, nta stress, nta kibazo gihari. Mbambwiye APR, ndumva njye nakerekeza muri Mukura. Tubyumvikana neza, Mukura impa ibyo kwifashisha kujya njyeyo. Njyayo muri Mukura, ntangira gukina, mbona ni na byiza, n'umutoza tukumvikana neza. Muri iyo minsi rero nibwo nakomeje gushakisha ko nabona indi ekipe yisumbuyeho ku. Ku munsi wa nyuma biza kurangira bikunda. Oya, birumvikana ko byari byanakugezemo nuko ugomba kugenda. Hagati yawe rero na Mukura, uvuye muri APR, APR iragutije, APR izanye abakinnyi bavuye hanze. Jabel atari ko hariya abo hanze buriya bararusha twebwe twari dusanzwe buriya. Ati abakinnyi barimo kubona bamwe babarusha. Jabel, abantu batari ko noneho uyarumwe n'iyihe sazi? Jabel, byagenze bite? Kiriya gihe urumva mbivuga kuriya abantu baravuze buriya Jabel, nagiye mbona abafana benshi babinyandikira. Urabona hari ukuntu umufana bari muri groupe y'abafana, ariko noneho by'umwihariko ari n'umufana wawe kuruta uko yaba n'uwe ekipe. Bakanyereza Jabel impamvu yavuze biriya, buriya afite ishyari, urumva ekipe yamurwe kandi yazanye abandi bakinnyi. Ubundi umukinnyi kureba ngo umukinnyi urabona nka shampiyona y'u Rwanda ubu ni shampiyona itangiye gukomera, iyo ubirebye urabibona. Rwamaganira ahura na APR ukabona match irekiribure, ukabona ekipe zose zisa nkaho ziri. Muhazi yari ikibonye ku munota wa nyuma kabisa, no mukino wiruka muri shampiyona. Abakinnyi bose bari gusa nkaho bari ku rwego rumwe, ariko ku makipe makuru ntago yashyizemo ingufu nyinshi ngasige babandi nkuko byari byitezwe. Rero niyo mpamvu yatumye mbivuga abandi, uretse ko ivuze ikintu buri abantu bagifata uburyo umuntu ashaka kucyumva. Ndavuga nyamara n'abakinnyi bari muri APR, kandi koko nk'umukinnyi w'umunyarwanda n'ubu mbajije siwambaza ngo abatanzania babarusha umupira ngo mbyemere, naho nta confidence naba nigirira nk'umukinnyi. Nakubwira ati oya turabara, niyo naba nkubeshye, ariko iyo confidence ngomba kuba nyifite nkavuga abakinnyi b'abanyarwanda turabahanga, nta kindi najya kuvuga. Gusa si bivuze nta shyari ririmo, nta shyari njya ngira mu buzima bwanjye, nicyo kintu ntaragiraho. Nta shyari njya ngira, sinjya mpfa kubabara. Kuva nabaho sindababara iminota irenze 5 ngo numve mfite agahinda ku mutima wanjye. Ikintu kimbayeho ni ugusenga nkabiragiza Imana nkasigara numva nuje ku mutima nta kibazo mfite. Ibyo rero ntabwo byashimishije abafana muri APR, abayobozi. Nyuma mbasaba imbabazi, mbasobanurira impamvu nabivuze, babasha no kubyumva, ubuzima burakomeza. Nta wundi mutima mubi urimo kuvuga? Nta mutima mubi rwose, ni ibintu ngira ngo karana bigarutseho utinda nabifuriza ibyiza cyane. Mpora mbibifuriza iyo bajya gukina, nk'ejo bundi bajya gukina match ya Gadika. Inari nahangayitse wajya ndi bukine, kuko biriya byatubayeho turi bukine na Mogadishu, ni ikipe yari igiye kudukuramo. Noneho abantu bavuga muri Somalia ikipe zasubiye inyuma ariko zagiye zevoriwa, buriya urebye imikinire urabibona. Mogadishu yenda kudukuramo, twaradwaye, twinjiye muri vestiaire abakinnyi bararira bari muri match half time kimwe ku busa. Pierre bari badutsinze kimwe, ba Pierre ararira amarira aragwa, ninjye wari umwegereye ndamuza navuga Pierre wanatsinze igitego ngira ngo umukino cyo kwishyura, muhumuri iyi match turayitsinda. Na Adiri yinjiye muri vestiaire ararira ku izina ry'Imana, abakinnyi barabizi, ararira amarira aragwa kubera avuga turasobanura iki dutsinzwe n'ikipe yo muri Somalia. Urumva ejo bundi rero bagarutse muri iyo kabanganya match retour nari mbahangayikiye nanjye ku mutima mvuga APR idatsinze, noneho bazanye abanyamahanga. Ibyo byanasobanura comportement ya match buriya, byasobanura icyo kintu cyo kuvuga ufite kujya gukina n'izina ry'igihugu kurenza uko ukina n'ikipe. Hano njye nabaga bitandatu, hano babahaye bitandatu, yewe harimo abambwira ikipe zarakomeye buriya abantu bagize ngo APR ngiroroshye, ntabwo ari APR yari yoroshye, abantu muri zarakomeye gukina nayo ukabibona ko ikipe yarakinaga mu abantu. Oya narababonye, harimo umudefanseri nabonye ko yakina mu Abasomali nka batatu cyangwa bane, harimo abanasiri babiri bakinaga ku ruhande b'abahanga cyane. Urumva rero twabonyemo abanasiri babiri, abandi bose wabonaga ko ariko nabo b'abahanga nka kapiteni wabo w'umusantineri w'umuhanga ugerageza w'umunasiri. Hari abantu babyibeshyeho nyuma ya match numva bari no gukritika ikipe batuka ko cabagira ati, ariko ku muntu ureba iby'umupira ukabibona ko ikipe itoroshye. Returu rero bakinye numva ari yaka yacu yagarutse nanjye noneho nkavuga bahinduye projet ni abanyamahanga muri Somalia babakuyemo. Urabona APR muri Champions League ari amahirwe y'imbere ya Pyramide. Realite Pyramide irakomeye, ni ekipe ikomeye kurenza uko APR yaba imeze, ariko mu mupira ibintu byose biba bishoboka. APR igize amahirwe igakora resultat nziza inaha, buriya nicyo kintu cyagiye kinatugora mu myaka yacu, inaha ntabwo twabonaga resultat idufavoriza. Bagize rero bahinduye icyo kintu, kuko biba bishoboka iyo mwakina noneho kuri ibi bibuga birabagora, mushyizemo ingufu kubera ubu bafitemo n'abakinnyi bakuru, yenda mentalite yarahindutse, bashyizemo ingufu bakabona resultat nziza bashobora kuyidefanda hariya mu Misiri rwose ukabona Pyramide bayikuyemo. Ariko ikintu cya mbere ni hano mu rugo, nanga mu rugo zikeneye gukina aya marushanwa. Mu rugo uba ugomba kwitwara neza. Niba mwibuka no muri rero tujyamo twatsinze 3 hano regional, tujya hari abadutsinda 2. Urumva rero iyo wizigamye hari ikintu bisobanura, hari ikintu ushobora kuba byagufasha. Ariko iyo mwabaga muri APR akavuga ngo indege ntizima, ubanza inaha ba pressure cyane, hari mujya no ubanza muyifiringa kuko muri APR none APR yo ni ikipe y'ama pressure cyane, kuko nabikubwiye ni ikipe iguha byose. Iyo abantu baguha byose ubwo nayo igusaba byose, umusaruro ugomba kuboneka. Urumva general kuguhamagara ati koko mbone message banyandikira ngo indege sizima murabyemera namwe bize kuba gutyo, pressure izamuka, skari kazamuka. Bibonye Gor Mahia basezerera i Nairobi, iyo niyo reality rero. Muri vestiaire barira, Gor Mahia basezera abakinnyi barimo bararira, ni ikigaragaza ni pressure APR babashyize muri condition nziza nkuko Jabel abivuga. Hano mu Rwanda mu by'ukuri wanago niyo kipe ya iri pro, iyo pressure ntago yaba. Ikibazo cyanjye cya nyuma ko cya Jabel kuri APR, Jabel wabaye muri APR muri filosofi y'abakinnyi ba bene gihugu bayivuyemo basubiye muri filosofi mpuzamahanga ya football. Nko ku ruhande rwawe wigeze no kubitubwira uti rega twa dufite n'abakinnyi bato, wigeze no kubikomozaho rwose uvuga uti bari abakinnyi bato, wanabwira n'umuntu na communication ukabona ntigire. Kubwe wabyakiriye gute? Wavuga uti bigumire hahandi cyangwa se aha bari byibura? Ku giti cyanjye nkuko natangiye mbikubwira umukinnyi w'umunyarwanda nakubwira ngo abakinnyi b'abanyarwanda barashoboye, ariko biri mu kintu cyiza bakoze. Urumva niba APR ari ikipe ikinisha abanyarwanda gusa, umunyarwanda wese uri mu gihugu ikintu abatekereza no kuvuga akanigaragaze njye muri APR niba ari intego ye. Ariko niba noneho APR ari ekipe ivanze igashyira aha, reka nk'urugero nko kuri njye nkimara kumva ko nshaka kuva muri APR ikintu natekereje ni ukuba nasohoka nkajya hanze. Ubu n'umunyarwanda uri muri Rwamagana ni urugero, ni ikipe yo mu rugo niyo mpamvu ariyo mvuze batajya ndayisuzuguye. Ni nk'umunyarwanda uri muri Rwamagana ntabwo azakina atekereza ngo reka njye muri APR gusa, ntabwo icyo ari cyo kizaba ari igitekerezo, kuko azaba azi ko APR ni ekipe ishobora kwambuka ikazana n'abandi bakinnyi batari ubwo ambisiyo ze nawe zizazamuka. Ntabwo ari APR irenze kuvuga ati witwaye neza muri Rwamagana gusa, ishobora no kujya muri Yanga ikazana witwaye neza muri Yanga, nawe uzakora ufite icyo gitutu. Noneho urumva iyo utekereza kure, niba uri muri iyo kipe ugakina utekereza ati kubera iki se nashobora kujya muri Maroc, kuki nashobora kujya muri Simba, niyo hahandi wisanga koko ugiye muri APR noneho unabimerita, uri kuri level yo kwakira. Hari umuntu wavuze ati n'amafaranga no kubafata neza, yitwa Nshimyumuremyi Joseph, ati na kontra nziza biri mu bintu byica abana b'abanyarwanda, turebye ba Juma ukareba ba Kedi wabonaga ko bishimiye kwicarira hariya gusa. Aya icyo cyo ntabwo ari cyo cyica abakinnyi. Buriya APR ikibazo igira, impamvu abakinnyi bageramo rimwe na rimwe si bakine, buriya APR ihuje ikibazo na Manchester y'ubu. Hari ukuntu ushobora kugira abakinnyi 30 bose bari ku rwego rumwe, ni ibintu bitari byiza. Uzarenga Manchester cya Chelsea, ni ikipe zifite abakinnyi nawe bakubwiye ngo banza muyu byagucanga, ariko nka Real usanga ni ekipe ifite abakinnyi harengaho bane bazwi bari kuri top. Man City usanga ari uko bagoragura abakinnyi ariko akagira bane bandi bashobora kutabanzamo ariko bari kuri calibre yo kubanzamo, abandi ugasanga niba abana basanzwe bashobora kuzuza habaye ibibazo muri ekipe. Kugenda rero ukagura abakinnyi 30 bose bari kuri level imwe ingana, biba ikibazo gikomeye. Niyo handi usanga uyu munsi Kastari asitaye ku mupira ukahita ushyiramo Jarike, kuko uvuga ati ni yare ni bimwe, si no kuvuga ngo muri abahanga cyari cyabaswa cyane urwego rumwe, za rotation zikaba nyinshi. Rero nicyo kibazo kibamo muri APR. Ushobora kuza muri tize urakora ku buryo nawe bakuzanye wavuga se ndashyiramo nde noneho bikagucanga, kuko igura abakinnyi benshi bari ku rwego rumwe kandi mu myanya imwe. Ikindi ikagura abakinnyi imbere y'abatoza. Kugura umukinnyi imbere y'umutoza, ushobora kugura umukinnyi tuvuge uguza abamediateri 5. Yego, reka nk'urugero nk'ubu, reka ndeke gutanga urugero mvuga ekipe Sudika aguza abamediateri 5. Yego, nyuma yo kugura abamediateri 5 azanye ko ukinisha abamediateri 2. Yego, ugafite abakinnyi 3 b'imfabusa, afite abakinnyi 3 b'imfabusa, kandi umukinnyi w'imfabusa atera ikibazo muri vestiaire. Jabe ikibazo vestiaire cyane iyo abona ari ku rwego rwo gukina. Noneho uwo mukinnyi nadakina kariyeri izapfa n'ikipe ihombe. Kariyeri nipfa umukinnyi bazamwita umuswa, ntabwo uba uri umuswa. Ndi kubona nka Juma ari gutsinda muri Kiyovu. Urahareka nk'urugero kuri Yannick, niwe mukinnyi w'inshuti nari mfite muri APR mu bari mubu nashobora kuvuga ikintu ngarakare. Saison ishize Mugunga yatsinze igitego Monastir, dutera burage, hari ukuntu mutera burage muganira, nkamubwira Mugunga, buriya na Mugunga ni umuntu wumva, nubwo njya mbanza avuga ngo yigira umusitari, buriya ni umwana mwiza arumva cyane. Nkamubwira Mugunga nubwo yatsinze igitego Monastir, ubu ugiye kuri level yuko ari byo APR izajya ihora igukeneyeho, ntabwo bimeze nka kwa kundi waza gusimbura. Pressure igiye kuba nyinshi, nutabitsinda uzarya benshi cyangwa bakwirukane. Akabigira burage, urumva mu bihe byiza hari ukuntu bigira burage. Ejo bundi Yannick nkamubwira nubwo uri gutsinda ufite ibitego 11, ugize nk'ibyago bakaza koca watakisha umwataka mushobora kubura umwanya, nibyo biri kumubaho. Niwe wari top scorer zishize, ariko ubu Yannick ushobora kumva ngo Yannick yasubiye hasi, si ugusubira hasi, ni filozofi ya koca, na competition yazamutse, nde competition yazamutse, ugasanga umuntu abuze umwanya. Ibyo bintu nicyo kintu mu Rwanda bakwiye kuzakosora. Jabel, kurumva ko gihanga kirakora zigusobanura ibyo. Jabel, ujya utekereza kuzaba umutoza? Nicyo nkwibarije ku ruhande, ujya utekereza kuzaba umutoza? Ubundi njye ngitangira gukina nkiri muto, nari mfite umutoza i Gatsibo bita Ntirenganya, ndamureba Ntirenganya, ndamureba. Ukwiye kureba umupira nk'umukinnyi wiga ibyo ugomba gukora. Nakuze rero gutyo, ubu nsoma ibitabo, ba Piriro baba bafite ibitabo banditse, ba Kurufu, nkagerageza gusoma kugira mbashe gusobanukirwa. Niyo mpamvu nshobora kurya benshi. Hari igihe njya numva abantu umunyabwenge ngo Jabel yazanye umwuka mubi muri equipe, ntibibaho nta na rimwe birambaho. Bamugana ibyo binavugwa n'abakinnyi bamwe wanditse ngo yirukanishije Sefu, ngo Sefu ashaka kubakina, ngo wanze ko Manza agaruka, ngo wanze ko Manza agaruka, Manza nagaruka, ngo mabure baramwirukanye, Muhajiri ntiyagaruka, Jabel agiye, Muhajiri ntiyagaruka, Jabel hari ubwo byagenda. Ndabyumva cyane. Iyo uri umukinnyi udasobanutse mu mutwe nk'ibyo bintu urabyumva ukabyemera, ariko nk'umuntu ujijutse ntabwo Sefu ashobora kujya kubwira perezida wa Kiyovu ngo wisinyisha Jabel ngo ntabwo twakinana, ntabwo urwo rwego si bishoboka. Muri realite si bibaho, anabikoze sinzi yabakoze ibara, ntabwo byakunda mbese. Urumva rero abantu bakunda kubivuga ngo bavuga ibi babikuye cyane n'undi Jabel. Njye niba ndiye benshi muri equipe mba ndi positive, nemera ko ari njye ubifitemo uruhare, cyangwa se mwemera icyo koca ashaka. Koca ashobora gushaka ikintu kitagufavoriza ariko atari ukuvuga ngo ni kibi. Bibaho mu mupira. Nuko nguko ngewe rero muri life yanjye mbifata. So kuba umutoza ko numva nzaba umutoza. Okay. Castar ubwo numva yuko arasubijwe. Ati umutipe afite ubwenge kabisa, arasobanura ibintu neza bigatuma tumenya ukuri kose. Nitwa Mukama Jaberi, azi no kusesengura umupira. Mu minsi iri imbere baranasoza atambikamo na za Manchester byose arasobanura akasoma ibitabo bya ba Piriro n'abandi. Atanatoje azatubera umupunditi mwiza cyane, anatubera n'umupunditi mwiza. Lucas Mumbarizi igihe yazaga ngaha ngo zi yabonye gute ikipe yacu ya Message ngo zi yayibonye ifashe gute mu rwego rw'umupira? Abarundi bazi umupira, iri muri match sinaheruka kubona match iryoshye, iri muri match twakinye ziri ku rwego rushimishije. 0-0 Burundi barishimye, yari iryoshye, yabonye tsema okaziyo menshi nubwo ibitego bitajyagamo, ariko yari match nziza. Niyo nanakubwiye ko uwo muntu yanshimiyeho icyo gihe yanambajije kuri Bukuru. Haba ikibazo cy'uko buriya muri Algeria ntabwo wakina muri la champion maze imyaka ibiri udakina mu ikipe y'igihugu, ariko yari yambajije kuri Bukuru, yaramubonye muri match Kihuye umeze neza, ni umuhanga bitebye iki, ndamusobanurira arambwira bigoyemo nzamushakira ahandi nibikunda. Okay, ngo Jaberi tugeranye ikiganiro cyiza. Twamurekura ngewe ndamureba wenda hagiye Jado, ahagiye gukina ni mu ikipe ya ESM ya Medina, yaranabitangaje ku munsi w'ejo bundi ku mugoroba. Kenshra ni hagiye gukina.